Ubushize twari twarebeye hamwe uko umunsi ugabanyije amasaha 28 n'uko wari ukwiye gukoreshwa. Ikiganiro navuga ko ari igice cya kabiri. Tugiye kurebera hamwe umunsi uteguwe neza kandi ugomba gutanga umusaruro ukavamo intsinzi cyangwa se professional daily schedules. Ni ukuvuga ngo umunsi uko wakagombye kuba upanze timetable y'umunsi guhera ku isaha ya mbere kugeza nyuma y'uko amasaha 28 ashira. Navuga ko ari igice cya kabiri cy'ikiganiro cya mbere, ariko ikiganiro cya mbere twarebeye hamwe tubona neza yuko iterambere umuntu ageraho rigenwa n'uko umuntu akoresha igihe rero reka mvuge ko ari zahabu kuko twabibonye. N'ubu ngubu nicyo kiganiro twagarutseho kugira ngo tumenye yuko isoko y'iterambere mu miryango iwacu bituruka uko umugabo, umugore, abana babasha gukoresha igihe, kandi ibyo bitangira umwana yakagombye kubitozwa akiri mutoya, akazakurira muri iyo mudu cyangwa se muri uwo murongo. Ibyo ngibyo bizamufasha cyane mu gihe azaba ageze ku myaka iri hejuru asabwa kwiyobora atakiyoborwa n'ababyeyi. Ibyo bizaturuka uko ababyeyi bitaye kuri uwo mwana n'ikintu bamureze bamushyizemo akiri mutoya. Ibyo niwo murongo azagenderaho. Babyeyi rero dufite inshingano ikomeye yo kugira ngo duhe umurongo ngenderwaho abana bacu kugira ngo babashe gukora biteze imbere. Umuntu akimara kubyuka saa 11:30, umuntu yakagombye kubyuka. Uko kubyuka ntabwo ari uko umuntu abyuka agahita agira ikindi kintu ajyamo kitafite agaciro, ahubwo agomba kubanza gufata umwanya wo gusenga Imana, ubwo kwiga ijambo ry'Imana no gusenga, agafata umwanya wo gutuza ndetse no gutegura gahunda y'uwo munsi yinjiyemo. Ubwo ibyo ngibyo akabyitaho. Ntabwo ari igihe cyo guhugira mu bintu bidafite agaciro, ahubwo ayo mwanya umuntu aba afashe, navuga ngo niyo mudi y'umunsi wose, bitewe n'uko ako gahe umuntu yafashe ka mu gitondo niko gasa nkaho gatanga umurongo ngenderwaho mu munsi wose umuntu aba agiye kwirirwamo. Guhera mu saa 12 agomba gukurikiraho umunsi wa saa 12 umuntu yakagombye gufata akanya ko gukora imyitozo ngororamubiri, noneho no kwita ku mubiri wiwe, agakaraba, agakora isuku, akiborosa, yarangiza akabanza agakora utuntu tw'udusiporo. Noneho ibyo ngibyo bifasha kugira ngo umunsi umubiri we uguwe neza, ubuzima bwe bumeze neza butekanye, maze umubiri we ufite imbaraga umunsi abashe gukora akazi neza nk'uko bikwiriye. Noneho saa 12:30 kugeza saa 1:00 ni ugufata ifunguro rya mu gitondo breakfast no gutegura umunsi nyirizina. Ubwo ni ukurya, gufata icyo kunywa, noneho no gushyira imbere ibyo ugomba gukora muri uwo munsi. Saa 2 kugeza saa 6 akazi k'ingenzi cyangwa se deep work, nicyo gihe umuntu ashyira imbaraga mu byo agomba gukora. Ya mafunguro yafashe ya mu gitondo yamuteye imbaraga yo kugira ngo akore akazi nk'uko bikwiriye, niho abyaza umusaruro. Ahangaha naho umuntu aba ari concentré mu kazi arimo arakora, ibitekerezo bikaba bihugiye muri ako kazi, akabishyiramo imbaraga ndetse n'ubwenge bwe bwose bukaba buri aho ngaho. Ahangaha agomba kwirinda ikintu gishobora kumudestroyinga. Nk'urugero ugasanga agiye kuri telefone, mu buryo telefone yakagombye gushyirwa ku ruhande. Ubundi mu bihugu byateye imbere cyangwa se muri kampani zikoresha abakozi mu buryo bukwiriye muri porofesiyoneri, ahangaha nta n'ubwo umukozi aba yemerewe gufata telefone uko yiboneye, ahubwo ni ukuvuga ngo telefone biri ku ruhande kugira ngo itaza kumuhuza agakora akazi. Guhera ayo masaha niyo masaha umuntu aba afite imbaraga yakagombye gukoresha akayabyazamo umusaruro. Aha niho umusaruro uva muri iki gihe kingana gutya, saa 2 kugeza saa 6. Noneho saa 6 kugeza saa 7 ni igihe cyo gufata akaruhuko gatoya, aho umuntu afata lunch, ni amafunguro ya saa 6, ndetse no kuruhuka kugira ngo yitegure akazi ka nyuma ya saa 6. Harimo kurya, gutembera nk'iminota mikeya, no kuruhura ubwonko, kubera ko uvuye mu kazi kari concentré. Ugomba gusa nkaho ubwonko ubuhinduriye miriye, ukava mu cyiciro kimwe ukajya mu kindi, ubwonko bukabanza bugatuza, witegura akazi ka nyuma ya saa 6. Abadukurikiye baratubwira nimba uko bakoraga akazi kabo, batubwire nimba ariko koko babona
kakagobye nimba uko tubabwiye iki kiganiro nimba ariko bakoraga akazi baratubwira uko bimeze. Muri buze kwihangana ntabwo ijwi rimeze neza, ndwaye giripe, ariko nubwo umuntu arwaye giripe ntabwo yabura kukubagezaho ibiganiro byiza by'ingenzi. Igika kindi ni uguhera saa saba kugeza saa kumi, ahangaha ni akazi ka nyuma ya saa sita. Noneho ahangaha niho umuntu afata umwanya wo gusubiza imeri kuri imeri baba bakwandikiye. Nicyo gihe umuntu ashobora gufatamo igihe cyo gukora nk'inama n'abakozi cyangwa se bakajya inama. Nicyo gihe afata cyo kureba yenda kuri WhatsApp cyangwa se kuri Facebook, kuri Instagram cyangwa se kuri Twitter akareba ariko bijyanye n'iterambere ry'icyo n'inzozi zashaka kugeraho. Noneho no gusoza imishinga uwo munsi yagombaga cyangwa se akazi uwo munsi yagombaga gukora. Icyo gihe niyo amasaha aba agomba kureba neza ibintu byose akabipfundikira areba ko nta kintu atashyize ku murongo. Noneho saa 11 kugeza saa 12 n'igice kwiyungura ubumenyi, harimo gusoma ibitabo, hari kwiga ubumenyi bushya, no kureba amasomo ajyanye n'akazi cyangwa se bizinesi, akareba ikintu cyamuzamura mu bitekerezo. Ibyo bitabo akabisoma, akareba abahanga bageze ku nzozi bitewe n'ibyo akora, ese akabigiraho. Ibyo byose niba ari n'umuntu ashobora kwireferaho akamwireferaho. Ibyo ngibyo bigomba gukorwa muri iki gihe. Noneho ahangaha iri terambere, abakire, abahanga, abantu bafite aho bageze, ibi ngibi babizi neza. Niyo mpamvu twabateguriye kugira ngo natwe duhindure umurongo rw'icyerekezo. Bimwe twajyaga tuvuga ngo ni inyatsi, ahubwo twige uburyo natwe dukwiriye gukoresha igihe tukakibyaza umusaruro, maze natwe igihe kikatubera izahabu. Abatsinze bose biga buri munsi. Tugomba kukimenya nk'ihame rigomba kuturanga mu buzima. Nawe niba ushaka gutsinda wikumva ko ibyo uzi bihagije, ahubwo buri munsi gerageza kwiyungura ubumenyi, wunguke ibintu bishyashya, kandi urebe n'ibyo wakoze ubikore neza ubinoza. Ukore ibintu biri karite kurenza uko wakora ibintu biri kantite. Ukore ibiri karite bifite n'umusaruro. Karite na kantite bijyane, ariko byose bifite ubuziranenge. Ibyo bizaturuka rero ku kuntu ukoresha igihe cyawe. Saa 12 n'igice kugeza saa 1 n'igice, igihe cy'umuryango. Hano ni ukuganira, gusangira ifunguro rya nimugoroba, no gutoza abana mukaganira ikinyabupfura, ukabigisha uko nabo ugatangira kubaremamo uburere, ukabaremamo abagabo b'ejo hazaza, ukabaremamo abagore b'ejo hazaza bazarerera isi ejo hazaza. Ugatangira ukabaremamo ikintu kidasanzwe. Ibi navuga ngo ni ishoramari ry'ahazaza. Aya masaha niho imiryango, umugabo, umugore bakagombye gushora imari mu bana babyaye. Muri aya masaha nubwo ari igihe gitoya, ariko cyakagombye kuvamo umusaruro ukomeye. Ibi ngibi abadukurikira bajya bagira igihe cyo kubiganiraho, barabitubwira, batubwire icyo bungutsemo, batubwire ibyo batakoraga neza, batubwire uko bo bikorwa iwabo mu miryango. Igihe twababwiye cya relaxe cyangwa se hobby, ni ukuvuga ngo iki gihe guhera saa 1 kugeza saa 2 n'igice, ubwo ni igihe cy'isaha. Nicyo gihe umuntu yakagombye, kuko aba yitegura gufata umwanya wo kuruhuka ngo aryame. Nicyo gihe umuntu yakagombye kubanza agafata umwanya wo kumva uturirimbo twiza dutuje, akabanza agatuza mu bwonko, wumva indirimbo, wumva icyigisho runaka. Harimo abareba amafilime, harimo abakora imyitozo ngororamubiri, siporo, abakora jimu. Nicyo gihe bakagombye gukora neza, bakagira relax, umubiri wabo ukagubwa neza, ukaruhuka neza. Iki gihe tubibutse yuko ikijyanye na social media kiba cyashyizwe ku ruhande. Iki gihe wakagombye kugiharira uwo mwanya gusa, kitavangiyemo ikindi kintu, niho gitanga umusaruro ukwiriye. Noneho mbere y'uko umuntu yinjira mu kiruhuko cyo kuryama nijoro, kigizwe n'amasaha twabonye hagati ya 7 n'8, guhera saa 2 n'igice kugeza saa 3 n'igice, ni ugutegura ejo, umunsi w'ejo. Ni ugutegura no kwikorera auto evaluation cyangwa se self evaluation. Warangiza ugategura n'ejo hazaza, ukareba ngo ni ibiki. Ahangaha usuzuma ibyo wakoze uwo munsi byagezweho,
ukareba gapu wagize, ukareba impamvu, ukareba imbogamizi wagize, ese kuki utageze kuri ibyo ngibyo, warangiza wowe ubwawe ukicara ukinenga, ukareba aho wageze uburangare, ukaniha amanota, ugatangira kwiga kwikosora, noneho warangiza ugapangira umunsi w'ejo hazaza, ugafata umunsi wo gutuza cyangwa se akanya ko gutuza, ibyo ngibyo nabyo ukabituza biri mu bitekerezo byawe, wanarangiza ukanabisengera ukabishyira imbere y'Imana, noneho warangiza we nka shefu w'umuryango cyangwa se uri umumama cyangwa se uri umwana urimo urashaka kugira ngo nawe ukure uri umwana udasanzwe, ushaka kuzaba udasanzwe, umunyabwenge, umukire cyangwa se umuntu ukomeye, umuntu ufite aho ageze, biragusaba kugira ngo wige gukoresha igihe. Iki kiganiro ugomba kucyumva nimba uri urubyiruko, uri umusore, ukumva neza ikihatse cyangwa se ubwenge buri muri iki kiganiro kugira ngo bibashe kugufasha. Rero reka tunakurarikire kureba ikiganiro cyatambutse nacyo cyavugaga ku kijyanye n'uko igihe cyakagombye gukoreshwa kigabanyijemo ibice bitatu. Rero reka nshimire abantu twabanye muri iyi videwo kugeza kuri uyu munota, kandi nongera kubabwira ngo ubwo igihe kiba gikurikiyeho n'igihe cy'ikiruhuko, twabonye amasaha hagati ya 7 n'8, aho n'amasaha nayo nibishoboka tuzagenda tubabwiramo ibyiciro bigiye bitandukanye biri mu masaha, unarebe niba usinzira nk'uko bikwiriye. Noneho aho umuntu afata igihe cyo kuruhuka, noneho nta icyo twagomba kubabwira ni uko kuruhuka cyangwa se kuryama ntabwo ari ubunebwe, ahubwo uba umeze nk'aho ushoye imari mu kintu kidahita gitanga umusaruro ako kanya, ahubwo umubiri wawe ubuhaye umwanya wo kugira ngo wongere wirekipere, noneho ejo uzabashe gukora akazi umunsi w'ejo nawe ukawukora nk'uko bikwiriye muri ubu buryo twakubwiye, noneho nabwo kugira ngo uzabashe kubona umusaruro. Ubwo ni nko gusa nk'aho bajya bavuga ngo iyo umuntu ashaka gutaruka abanza gusa nk'aho asubira inyuma. Aya mahame navuga ko ari porofesiyoneri. Mu gitondo ntabwo ari cyo gihe wakagombye kuba ugiye guhugira muri telefone, wakagombye gushyira imbere mu munsi muri bya bika bitatu, amasaha 8 abanza, 8 akurikiyeho n'andi 8 aheruka, wakagombye kuyakoresha neza. Ibyo bihe bitatu ukabikoresha neza by'ingenzi mu buzima bwawe mu munsi, noneho bigasa nk'aho ari ibintu biri rutine bihoraho, noneho warangiza ukajya uhora utegura mbere yo kuryama, ugategura ejo hazaza, ugategura buri kimwe cyose ukagishyira ku murongo. Niba wakunze ino videwo, ubutumwa twasoza tuguha turakubwira ngo abantu benshi ntabwo bananirwa kubera kubura amahirwe, icyo kintu twasoza tukubwiye, ahubwo bananirwa kubera uko bakoresha igihe cyabo cyangwa se gahunda, uko bayibyaza umusaruro y'umunsi baba basohoyemo. Niba ushaka, nakugira inama ivuga ngo koresha igihe cyawe neza, intsinzi uzayigezaho. Nk'uko mu ntego yacu ni ugutangira, ugakora, ukagerageza, ugakomeza ukagerageza, ugakomeza ukagerageza kugeza igihe ugereye ku ntsinzi. Rero Imana y'amahoro ikubashisha iby'ubutwari. Murakoze cyane, kandi iyi video niba wayikunze ukande kuri like, subscribe, unayisangize bagenzi bawe. Reka tuzahure muri video itaha. Murakoze.